ijambo ry'umunsi. Reka kwiba umubiri wa Kristo. Soma Korino wa mbere igice cya 12 umurongo wa 14 kugeza kwa 21. Buri munsi usohoka mu buriri, ukambara neza, ugasuzaho mu nzu yawe, warangiza ukajya ku meza ugafata ifunguro rya mu gitondo, wawe ufite akazi ugahita ukerekezaho. Imiterere yacu y'umubiri igaragaza ubwiza budasanzwe n'ubuhanga bw'Imana. Ni mu gihe ibice bimwe bisa nk'ibishimishije kurenza ibindi, byose dusanga ari ingirakamaro. Imiterere karimano y'umubiri rero ni ukuvuga uburyo buri gice cyose cyacu gishingiye ku kindi gice kugira ngo kibashe gukora neza. Ni ikigereranyo gikwiriye ku itorero rishingiye kuri Kristo. Iyo bizera bakoresha impano zabo kugira ngo bakorere hamwe, umunsi wose uba mwiza kandi kubw'icyubahiro cy'Imana. Ariko kandi amatorero muri iki gihe yuzuyemo abantu bumva yuko nta gaciro bafite. Iyo babonye akazi keza k'abandi bahita batekereza yuko hari bo badakenewe cyane, cyangwa se bagakeka yuko badafite impano nziza zihagije zo gutanga umusanzu ukwiriye. Ibyo ngibyo nagira ngo nkubwire ko ari ibinyoma bya Sekibi. Sekibi abakuyobya kugira ngo akwereke yuko nta gaciro ufite. Abashaka yuko usohoka mu muryango mwiza kandi iyo umaze kuvamo ahita ajya no kundi mu Kristo, nawe agatangira kumurwanya. Gusubira inyuma aho gushaka gukorera Imana ni uburyo bwo kwimakaza ubujura bukorerwa Imana kandi bukozwe na Sekibi. Urimo kwambura itorero rya Nyagasani, niba utekereza yuko ingaruka ushobora guhura nazo ari ikintu gishobora gutuma uteshuka ku Mana, uruhare rwawe rero ushobora kuba rutoya cyangwa se nanone ntirumenyekane. Zirikana yuko ariko kandi ari ingenzi kuri Yesu Kristo ndetse n'imikorere myiza ye hano ku isi y'abazima. Imana iguha umugisha. Ubu butumwa mwabuteguriye kandi mwabugezwagaho na Nibintije Evangelical Ministries International, ariyo mu magambo ahinnye izwi nka Nemi. Wabutekereza ko uhamagariwe gukora umurimo w'Imana, wifuza inyigisho zacu se zisohoka buri munsi kandi zagufasha mu buzima bwawe zikagukomeza mu bibazo? Wumva wifuza kwiga teolojia ukamenya ijambo ry'Imana intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri iki kibazo cya nyuma n'ibigisubizo cyawe, yego ngufite inkuru nziza cyane. Tugufitiye ishuri rya teolojia kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo programu zitandukanye izirimo nka pastoral studies, uburyo wakwiga kumuvuga butumwa mwiza cyane. Tugira kandi biblical studies igwa amasomo atandukanye ajyanye na Bibiliya. Dufite kandi Christian counseling, inama za Gikristo zigufasha mu buzima bwawe kandi zikagukomeza umutima. Kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza ibi, wasura urubuga rwacu ari rwo www.bibleinstitute.com cyangwa usukaba watwandikira kuri WhatsApp yacu ari ikimenyetso cyo guteranya 141 632 6534. Twishimiye kuzaganira nayo ku byerekeranye n'ijambo ry'Imana.